Man, wowe amatora uyabona ute se, man? Ayo matora twe dusabwa twarayarangije. Uzatora Kagame? Intore, iyihe nama wahereza Abanyarwanda mwabibona? Abanyarwanda ni uku nguku. Icyo nabakangurira, umuntu wese ukunda Dani, ni gutya gutya, ni ukuvuga ngo ni igikumwe ku gipfunsi. Yes, ikaze kuri Habineza TV. Iyi ni Call Challenge, aho tugiye guhamagara abantu muri sinema, muri showbiz hano mu Rwanda, tuganire ku bijyanye na kino gihe cy'amatora. Uwa mbere tugiye guheraho ni Mitutu, ariko bose bari ku murongo wa telefone kugira ngo bose tubashe kuganira neza. Mitutu umunyarwenya, turakwakira aka kanya ko turi mu bihe by'amatora. Wowe umunyarwenya Mitutu, yumva ari nde uzatora mwana matora tugiye kujyamo? Ndamtora, ndamtora Paul Kagame. Ndamtora, ndamtora intore y'ikirenga. Wowe Karufani, wowe wumva ari nde uzatora mwa bino bihe? Ni ku gipfunsi nk'ikirango ntabwo. Uncle Austin, nkawe uri umuhanzi ukomeye hano mu Rwanda, turakuzi. Wowe ninde uzatora, ninde? Hejuru igipfunsi hejuru, yeah. Marina, Marina, nawe wowe uzatora nde? Inzozi zacu zubakiye ku gipfunsi, yewe n'abandi, igikumwe cyacu ni ku gipfunsi. Nyiringabo, nawe se ni ku gipfunsi? Muzehe Gisupusupu, hitmaker man, muzehe, wowe Gisupusupu wumva ari nde? Ko ndabizi neza ko wowe, ariko umusaza Kagame ndabizi n'uryana, wumva ari iki uzamutorera? Ni iki gituma nyine ushishikarira kuba wamutora? Ikipe itsinda nta muntu uyihindura, ikipe itsinda niyo gusigasirwa, nicyo gituma nzatora Kagame Paul, kuko ari we mutoza w'iyo kipe itsinda. Tom Close, uwo ku ruhande rwawe wumva ari nde wayobora u Rwanda? Intore zirusha intambwe igakomeza ikatuyobora, yeah. N'umuryango FPR ukaguma mu gizuru, tugakomeza tukaba hejuru cyane. Aruto, wowe ninde uzatora? Uzatora Kagame? Intore Masamba, wowe nk'umuntu ukuze muri gakondo, wumva ari nde wayobora u Rwanda ukurikije buri wese n'ibikorwa yagiye akora? Habayeho abarwitangiye barugeza heza. Rubyiruko, ni mwebwe mizero y'u Rwanda rwifuza ikirenga. Afande yabahaye rugari, nimurwubake n'urwanyu. Masamba, wowe gakondo kabisa ndumva ukirimo neza, unatanze ubutumwa ku rubyiruko, urakoze cyane. Ama G The Black yamaye, wowe amatora uyabona ute se, man? Ayo matora twe dusabwa twarayarangije. Eh? Ushingira ku ki se ubivuga? Impamvu tubivuga, ibikorwa biruta amagambo, ko bigaragara wabipinga ute? Ute ute gute? Nza vuga iby'iterambere ryacu ngeze he? Turi top, turi smart, ubipinga bivuge. Ubwo nakumvishe nawe uryamye ku musaza cyane. Dani nanone, hitmaker y'imyaka, nkawe nk'umuhanzi mwa bino bitaramo bya campaign zo kwamamaza, kuba ujya stage ukaririmba, abantu bakakumva, bakakwikiriza, ubibona ute mu ishusho yawe? Ni bya bindi twagarukaho byo gushima ubuyobozi bwacu bwatekereje sectors zose kugira ngo u Rwanda n'Abanyarwanda bose tuzamukane. Nibyo ba mugani bavuga ngo tora Paul Kagame, umuturage ahore ku isonga. Nanjye nyuma yo kuba umuhanzi ndi umuturage, so bigaragaza ko umuturage ari we njyewe ndi ku isonga, kubera ko ndavuga bakanyumva, ibikorwa byiza nkoze barabimenya kandi bakabyishimira. Iyo urebye mu mboni zawe nk'umuhanzi, umukandida wa FPR umubona ute? Duhe ishusho nk'umuhanzi nawe mukuru. Ishusho. Ishusho ye ni intwari y'u Rwanda. Nta nubwo ari intwari y'u Rwanda gusa, ni intwari ya East Africa, ni intwari ya Afurika. Ni urugero, ni agaciro kacu, ni pride, ni umuntu twakwirata, kubera ko aho Umunyarwanda yajya ku isi hose akavuga ko ari Umunyarwanda, bahita bavuga ati Paul Kagame. Nkawe ubona ari iki Kagame yakoze mu Rwanda kuva yatangira kuyobora? Tangiza Abanyarwanda wenda ibikorwa by'ingenzi ubona yaba yarakoze mu Rwanda. Hari byinshi yakoze. Yubatse u Rwanda. Ahangaha haje, urabona hano turi Murenge wa Nyaruguru, Cyahinda. muri Cyahinda. Nuza kubona umuturage wambaye ibirenge, umva rwose nta n'umwe ushobora kubona. Mituweli ziratangwa, imihanda imeze neza, abanyeshuri, abana bose bariga, u Rwanda ruri gutera imbere mu ruhando mpuzamahanga. Hari ibikorwa byinshi byubatswe by'iterambere. Hari za stade, za arena, ibibuga by'indege, indege, umuturage ari ku isonga. So biragoye kubona icyo bavuga ku mukandida wacu. Dani, nanone urateganya iki mu myaka 10 iri imbere nk'umuhanzi nyarwanda? Abakunzi banjye nka Dani nanone, ndateganya ko bazabona umuhanzi mpuzamahanga ku rwego undi muhanzi wese ku isi ashobora kugeraho, kubera ko bisa nkaho ntaratangira. Hari byinshi mfite byo gutanga, ngendeye ku mpano Imana yampaye, ngendeye kuri experience mfite muri music, ngendeye no ku masomo navanye ku ishuri. Hari byinshi mfite byo gukora, kandi burya iyo umuntu yize ikintu imyaka 4, ntago bisaba imyaka mike gusa kugira ngo abigaragaze. So nzaba ndi umuhanzi utsindira ibihembo mpuzamahanga za BET Award, why not Grammy Award n'izindi. Nzaba ndi umuhanzi uhagarariye u Rwanda, wambara Visit Rwanda, ku buryo n'abantu bake bataramenya u Rwanda bazarumenya, kubera ko nabigizemo uruhare nk'umuhanzi nyarwanda. Yes. Ubikura he se kuzatsindira ibihembo mpuzamahanga? Burya iyo umuntu yize ikintu imyaka 4, ntago bisaba imyaka mike gusa kugira ngo abigaragaze. Abahanzi, nihe mugomba gukubita umwoto muri rusange byihuse kugira ngo murebe aho mwagera? Umukandida wacu yarabikoze. Umukandida wacu ibishoboka byose yarabikoze, kubera ko yaduhaye agaciro, yaduhaye uburyo ducishamo imiziki yacu tugana imbere, yaduhaye amashuri twiga y'umuziki kugira ngo tube aba professionals, yaduhaye ubwisanzure, aduha byose. Natwe abahanzi kandi twakoze ibishoboka byose kugira ngo tumwereke ko kuko ibyo yaduhaye tutabiteye inyoni. Igisigaye n'Abanyarwanda, abafana bacu baradukunda. Aho warumbaje twakubita umwotso rero ni mu buryo bw'abaterankunga cyangwa se abashoramari. Sponsorship, exactly. Hari byinshi cyane bishorwamo imari mu Rwanda kandi bizamura Umunyarwanda n'igihugu muri rusange. So nagira ngo iyo sector y'abashoramari bahanga ijisho ku muziki, kubera ko ntabwo ari impuhwe bazaba batugiriye, ahubwo ni ahantu hanyaho ho gushora ubutunzi bwawe kugira ngo ubukube inshuro nyinshi. So navuga ko rero ariho hantu ho gutsindagira umwotso cyane, kugira ngo noneho dukomeze tuzamure sector y'umuziki, umuziki noneho ugere ku rwego mpuzamahanga. Uzaba uteye umuhanzi inkunga, uzaba umuteje imbere, uzaba uteje igihugu imbere, ndetse kandi uzaba uzamuye izina ry'igihugu cyacu muri rusange. Tugaruke kuri Mitsitsi. Wowe Mitsitsi, ubona umutekano uhagaze gute mu Rwanda? Ese niba uhari, uwo mutekano koko uturuka he? Umutekano mu Rwanda hose wogere, ibyo byose tubikesha FPR. Igisupusupu niwo tugarutseho. Ese mu Rwanda wowe ubona hari umutekano? Niba uhari, tuwukesha nde? Iwacu mu Rwanda dufite umutekano. Tubikesha ni Kagame Paul. Itsinda mwe ingenzi ku bigwi mubona uvuga iki kuri Paul Kagame, umukandida wa FPR? Kagame Paul oye! Urasobanutse kandi urashoboye, ntituzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere. None se mubona ibikorwa by'imyidagaduro na siporo, ibikorwa remezo by'imyidagaduro na siporo byagezweho ari ibihe mu Rwanda? BK Arena, stade ya Bugesera, Ngoma, Nyagatare, Huye, Kigali Pele, Kigali hose. Ni nanone wowe utora Paul Kagame, urabivugaho iki? Ubwire Abanyarwanda muri rusange. Biragoye kuvuga uriya muntu. Hari abantu bavuga ngo Umunyarwanda yaravuze ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko cyera, ariko ndahamya ntashidikanya ko twebwe Abanyarwanda twamenye ibanga, tumenya ko twambaye ikirezi kandi ko kera tukicyambaye. Mitsutsu, wowe se ubona Kagame ari iki gifatika yagejeje ku Banyarwanda? Hirya no hino, ubuvuzi bw'ibanze mu baturage, amashuri ngayo turigira ubuntu. Murakoze rero, tugana ku musozo, reka tubasabe mwese mugire icyo mubwira abakunzi banyu kwa bino bihe turimo twese. Dusoza, Dani, nanone ni iyihe nama wahereza Abanyarwanda mu bino bihe? Abanyarwanda ni uku nguku, icyo nabakangurira umuntu wese ukunda Dani ni gutya gutya, ni ukuvuga ngo ni igikumwe ku gipfunsi, ni ugutora 100%, nta handi hantu ho kureba, ni ugukora ibintu gisirimu. Ku itariki 15 duhurire hariya mu gitondo kare, ayo masaha bizaba byarangiye, dutore umukandida wacu. Nta kindi twamwitura usibye kumwereka ko tumushyigikiye kandi tukamuhundagazaho amajwi 100%. Njyewe rwose igikumwe cyanjye ni ku gipfunsi, ni ugutora umukandida wacu ndetse no gutora RPF kugira ngo u Rwanda rukomeze rutere imbere, kugira ngo umuturage nkanjye nkawe dukomeze tugume ku isonga. Yes. Igisupusupu, mwe muzatora umusaza Mitsutsu? Munyarwenya, wowe ni iki usaba Abanyarwanda? Tora, tora Munyarwanda, tora, tora ku gipfunsi, tora, tore Kagame, tore intore y'ikirenga. Itorero Ingenzi ku Bigwi, mwe murasaba iki Abanyarwanda dusoza? Tora neza, shishoza, igikumwe ku gipfunsi, komeza hasi imigo, komeza hasi imigo, ni wowe, ni wowe, nobere Abanyarwanda. Murakoze cyane. Akaririmbo ka nyuma dusoza iyi yari Call Challenge. Turi mu bihe by'amatora, mwese mumenye aho mugomba gutora heza cyane ku buryo twese bizakomeza kuduteza imbere. Ni umwanya rero wa Call Challenge twari turimo kuri Habineza TV. Ubutaha mujye muza muvuge umuntu muri comment, dukore Call Challenge. Ahangaha niho iwabo w'ibyiza kuri Habineza TV. Call Challenge ni iyacu, ni iyawe, nawe urahari.